Mike. Glory, Maria, name.
Mwaramutse. Okay. Nshuti bavandimwe twongeye kubashimira mu gikorwa cyiza cyo kudutabara kugira ngo duherekeze umwana wacu neza. Kugira ngo rero ibintu bize kugenda neza uko turi bugende dusezera umwana turacamo uruhande ruranga dusezera abantu basohoka. Noneho mama w'umwana n'abavandimwe bavukana mu nda ye n'abase wabo nibo babanza gusezera umwana abandi hanyuma dukurikire na ba nyirasenge. Mama ari hehe? Mbere rero yo gusezera umuvandimwe wacu twagira ngo dusabe kwanza dusabe isengesho yuko dushyitse hano dusaba umuntu utuvugira isengesho. Ndasaba Imakire atuvugire ijambo inani atuvugire isengesho hanyuma dukurikizeho igikorwa cyo gusezera umwana wacu. Nindangiza urugendo nzaririmba, ningera mu ijoro nzanezerwa, nyuma y'akaga kose nzishima nambaye ikamba, ndi kumwe n'Uhoraho. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Turagusingiza dawe Imana yacu, turagusingiza muri gitondo cyiza uduhaye kuba duteraniye aha ngaha tugiye guherekeza umwana wacu, kuko watubwiye ngo mu byiza no mu bibi duhora dushima. Ni ukuri turagushimye kuko ibyo wemeye ko bibaho kandi bikaba byabaye, ni ku bushake bwawe bisingirizwe. Gushimiye buri wese wageze aha ngaha, gushimiye intambwe wamuteje, gushimiye umutekano waduhaye, gushimiye yuko tugitse aha ngaha amahoro. Ni ukuri nabyo ni amashimwe, ubushimirwe. Tugiye gutangira igikorwa cyo gusezera ku mwana wacu, turagutumiye kugira ngo tukigendanwe nawe, umwuka watuyobore, dukomeze kugira umutekano kandi n'igisoza amahoro. Nibwo tongera tugushime, ufashe buri wese ushaka kuza aha ngaha n'uwahageze, twese duturize mu mutekano wawe. Tugusabye tukwinginze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Arakoze mama mudogo wa nyakwigendera Olivier. Igikorwa rero tugiye gukurikizaho, tugiye gusezera umwana wacu. Mama Olivier n'abana bavukana na ba nyirasenge na base babo bari hafi y'umuryango nibo bari busezere inyuma y'uyu mwana wacu. Inshuti n'abavandimwe badutabaye nibo bagiye kubanza kugira ngo basezere uyu mwana wacu. Ndumva rero twatangira tugasezera umwana wacu, ariko noneho mama we n'abana bavukana na mama n'abana bavukana na ba nyirasenge na base wabo n'umuryango muri hafi, abo ngabo turaza kumusezera nyuma. Ariko inshuti n'abavandimwe badutabaye bakaba aribo bagiye kubanza icyo gikorwa. Abantu barinjirira hano ibumoso iburyo bw'umwana, hanyuma bazenguruka gutya basohoka. Turumva rero baca inyuma, turumva rero twatangira, turumva twatangira icyo twatangira icyo gikorwa. Sawa, turumva twatangira nyuma inshuti n'abavandimwe badutabaye bagatangira bakaza bagasezera ku
ku mwana wacu nyuma ababyeyi nabo bavukana tukaza kumusezera nyuma y'inshuti n'abavandimwe badutabaye turumva twatangira icyo gikorwa cyo kugira ngo dusezere umwana Kwatangira tukaza tugasezera Bikira Maria yifuza kwivugwa kabiri mu cyumweru kuwa kabiri no kuwa gatanu hatangirira isengesho Mana yanjye ngutuyisha kuri ububabare kubera ikuzo ryawe ritagatifu ngo nubahe umubyeyi wawe mutagatifu mu kuzirikana no gusangira nawe ububabare bwe ndakwinginze mubyeyi utagira inenge ngo ndonkere hamwe n'abanyabyaha bose ukwicuza gushyitse kubera amarira wasutse muri icyo gihe cy'amayobera nyuma y'iryo sengesho havugwa ndakuramutsa Mariya eshatu na Dawuri mu ijuru eshatu ubundi hakaririmbwa mubyeyi ukiri ibambe cyangwa ukavugwa mu magambo ibyo birangiye hatangira kuvugwa imibabaro iyi shapuri ifite imibabaro irindwi ariyo tugiye kubabwira umubabaro wa mbere umusaza Simoni ahanurira Bikira Mariya ibizababaza umutima we umubabaro wa kabiri Yezu bamuhungishiriza mu Misiri umubabaro wa gatatu ibyababaje umutima wa Mariya igihe Yezu azimiye umubabaro wa kane Bikira Mariya ahura na Yezu ahetse umusaraba umubabaro wa gatanu Bikira Mariya ahagaze munsi y'umusaraba wa Yezu umubabaro wa gatandatu Bikira Mariya yakira umurambo wa Yezu mu maboko ye umubabaro wa karindwi Bikira Mariya yakira umurambo wa Yezu hacamo akanya gato ko kuzirikana hanyuma hakavugwa Dawuri mu ijuru imwe na ndakuramutsa Mariya zirindwi hakaza mubyeyi ugira ibambe maze hakavuga undi mubabaro bityo bityo ishapure y'ububabare isozwa n'iri sengesho rikurikira mwamikazi w'abahowe Imana ndakwinginze ngo ufashe kwitonda no kwicisha bugufi ngomba kugira ngo nshobore kuronka indoro igihe zose ziri muri iyi shapure Bakristu bavandimwe nimumenye kuvuga ishapure y'ububabare nk'uko umubyeyi Mariya abyifuza izabafasha igihe cyose Tora
murakoze ubu rero nasabaga mama w'umwana n'abavandimwe bavukana n'aba papa n'abanyirasenge kugira ngo baze basezerere umwana kuko inshuti n'abavandimwe badutabaye bari bamaze kumusezeraho nasabaga rero mama n'abana bavukana nawe n'abandi bantu bari hafi y'umwana baze basezere rubagumya Olivier mama w'umwana dukomeze kwihangana rero dukomeze kwihangana ibi mu buzima bw'abantu bibaho ayo nayo marira cyangwa se urukundo twari dufite umwana wacu nta kindi kindi rero nta wundi mubabaro nibyo byiza by'umwana wacu mutagira ngo kurira cyangwa se nta kindi kindi kidahari ubu nibwo bukwe bwa nyuma bw'umwana wacu kurira ni uburenganzira bw'umuntu dukomeze komeze mutambuke tugira ubutwari no kwihangana abandi bari mu muryango dutanga inzira dutange inzira kugira ngo abandi bakomeze igikorwa dukomeze
dukomeze kwihangana. Dukomeze twihangane. Mama twakomeza, dukomeze kwihangana. Dukomeze twihangane. Muze nabandi.
Imakire mama makombe. Twumvikane. Rero nshuti bavandimwe babyeyi b'umwana n'abandi mwadutabaye kandi twongeye kubashimira murakoze cyane amasaha rero kugira ngo tujye mu rusengero kubyagenwe n'Uwiteka kugira ngo dusengere umwana wacu tumerekeze aya masaha arageze amasaha yo kujya kwa padiri arageze dusohoke umuhango wundi tugiye kukomereza kwa padiri ikindi umwana turangije kumusezera inshuti n'abavandimwe n'ababyeyi nta kindi gisigaye rero kugira ngo dukomeze umuhango uyu iki gihe tugezemo ibindi turabirangije tugiye kwa padiri mu rusengero padiri ahe umwana wacu umugisha kugira ngo ibyiza bizakomeze ahari hose no mu ijuru no muri isi murakoze rero igikorwa cyari kiri hano cyo gusezera umwana wacu turagishoje igikurikiyeho tugiye mu rusengero kwa padiri kumusabira isengesho ryanyu ngaho kavuge ngaho Mana ituzi kurusha uko twiyizi Mana yari izi n'uyu munsi ko ari wo wa nyuma tuzongera kubonana Mana idukunda Mana Isaka Mana ya Abrahamu Mana ya Danieli Mana yacu twese uko duteraniye hano twongeye kuba turi imbere y'ubwiza bwawe nyakubahwa Imana ngaho rero turaje duhuje imitima tubanje gucisha bugufi imitima yacu mana yo kwizerwa ngaho rero tuje tutari beza tuje tudatunganye tuje turabanyabyaha turabanyantege nkera rero kandi turabanyabyaha ndakwinginze ngo ngere kutugarukaho muri aka kanya urebe intimba n'agahinda tufite twagiye kure maze utwagirishe mu maraso Kristo wamenye kumusara bigorogota twongere kuba bashya maze tubonwe neza n'amaso yawe tweze dutunganye kugira ngo data mwiza amagambo asohoka mu minwa yacu abe amagambo y'umumaro kandi twumve nyagasani twumve nyagasani habwe ikuzo nyagasani mana singizwa nyagasani mana ratwa nyagasani mana kuri uyu munsi rero nawe ituma umunsi mwiza umunsi w'umugisha umunsi data mwiza uyu mwana wongeye kumucyuraho ndahamwe nyako yabonye ikamba ry'ijuru n'umunsi we wa nyuma n'ibirori byo bya nyuma turimwo mana ndakwinginze rero kugira ngo wumve amasengesho yacu akubere umubavu akubere impumuro nziza kugira ngo twumve mana mana yacu rero ndakwereka Olivier Rwagumya n'umwana wanjye nakundaga nawe wamukunze kuturusha ngaho rero ndamuguhaye nawe umwakire aho atagenze neza kuri iyi si mwami imana ni wowe uhazi umubabarira ibyaha bye byose kandi nyakubahwa imana maze umwakire mu bwami bwo mu ijuru umwejesha amaraso yawe Kristo wamenye kumusara bigorogota nuko yongere kuba mushya abonwe neza n'amaso yawe muri aka kanya rero ndamugutuye mwakire umwakire umwiyereka iteka umwiruko ridashira mu bwami bwo mu ijuru aheza ni mu ijuru twese mwami imana tukira hano imbere y'ubwiza bwawe natwe turagusaba ubugingo turagusaba iherezo ryiza kugira ngo natwe tuzahure nawe tuzahure ndetse n'abacu batubanjirije mana yacu urakoze ndabigushimiye icyubahiro n'ikuzo n'ibibi byawe iteka ryose amen nawe mubyeyi mwiza bikira Maria turakwisunze udusabira imbaraga utwumve mubyeyi mwiza turagutakambiye ngaho nguhereje uyu mwana wanjye umuturi imana data umwana wawe Yesu Kristo ingabo n'abamarayika b'ijuru maze agubwe neza mu gituza cy'imana utwumve dusabire mubyeyi mwiza
ndakura mu Samaria uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage udusabira turabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakura mu Samaria uje ne muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage udusabira turabanyabyaha kuri ubu ngubu n'igihe tuzapfira amina dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nkuko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunga riduhe none tubabarira ibicumuro byacu nkuko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu butoshya ahubwo dukize icyago kuko ubwami n'ububasha n'ikuso ari byawe nyagasani Imana yacu iteka ryose amen Imana yacu rero duhe kugubwa neza imbere y'ubwiza bwawe ngaho rero nsabiye umugisha buri muntu wese wageze hano nuwatekereje kuhagera ntahagere mwami Imana nsabiye imigisha cyane abadutabaye n'ukuri Imana ubyumva iri mu ijuru nsabye umugisha ku bantu bose bari hano Mana nziza rero ngaho dushingwa ibirenge byacu tugenda ugendane natwe tugere hariya irusororo aho turi bushingure umubiri w'uyu mwana rubagumya Olivier tuhagere amahoro icyo twamaganye ni imyuka mibi mu mayira yose turi bunyuremo mu izina ry'amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti mwami Imana duheje imigambi yose y'umwanzi mu izina ryera ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti ngaho rero mwami Imana ugendane natwe utubere Imana y'amahoro haleluya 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 utubere Imana y'amahoro Mana yacu urakoze dushoje rero tugusaba umugisha wa kibyeyi turi imbere y'ubwiza bwawe twitwikirije ayo maraso matagatifu atagira inenge atubera impamba y'ubuzima atubera imbaraga nubwo bitoroshye ariko ayo maraso ntabaje adutwikire kandi adukomeze mwuka wowe wera bane natwe atuyobore atubere byose mu buzima bwacu urakoze Imana yacu turagushimiye giteka n'iteka ryose amen imbaraga z'ijuru zururukire hagati yacu haleluya ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen umubyeyi wacu mama Olivier arakoze kuri risengesho rya nyuma ngiye kuvuga uwo mwana agira ntose igihe hanze kugira ngo twasabaga umuntu ufite kwasiteri hanze adufasha twara abantu kandi umuntu wese uwo ari we wese ufite imodoka hano afasha abandi bantu kugira ngo tugere kuri chapelle netumara kugera kuri chapelle ibindi bikorwa bindi turaza kugenda tubyumvikanaho neza kugera ngo gahunda yacu igende neza aka kanya rero tugiye kuri chapelle umuntu ufite imodoka ntasiga abandi bantu tujyane murakoze Thank you.
ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristu n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe. Bavandimwe ba Kristo, bavandimwe naje kuri uru rubanza kuri itabaro ndabaramukije Yesu Kristo akuzwe. Uyu munsi kuri iki cyumweru duhuriye hano muri inzu y'Imana kubera urubanza kubera itabaro kubera ko twemera Imana, twemera ko yaduhaye byinshi byiza kandi igihe cyagera muri ibyo byinshi ikongera ikabyisubiza. Turibuka inkuru ya Yobu, wari utunze byinshi mu kanya gato bikamushiraho bikanyura mu myanya y'intoki nk'uko tuvuga, ariko byose agashimira Imana ati: Uhoraho, ndagushimira ko wampaye, ndagushimira kandi yuko wishubije. Nk'uko rero abenshi mu bantu bakunze Imana bakabana nayo bayishimiye muri byose, natwe turayishimira. Tuyiture umuvandimwe wacu Olivier, maze azabane n'Imana, Imana imubabarire icyaha yaba yarayigiriye. Bavandimwe rero, nimucyo twicishe bugufi imbere ya Nyagasani, twicuze ibyaha byacu, tubisabire imbabazi kugira ngo dushobore kumva neza ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye. Nemere imbere y'Imana ishobora byose, Imana ishobora byose, nitubabarire dukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Oh.
imana nizihiwe mwijuru Thank you.
yawe nyagasani mana yacu urangwa n'impuhwe kandi ugakunda kubabarira turagutaka mbere twiyoroheje dusabira umuyoboke wawe Olivier Rubagumya wategetse kuva muri iyi si ngwazi wawe ubwo yakwizeye kandi akakwemera muhe kugera iwawe ari naho iwacu nyakuri maze agira ihirwe mu byishimo bidashira bigusabye ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu imana mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka somo y'umuro ya mbere Paul nimwandikiye abanyetesaloniki bavandimwe ntabwo dushaka ko muguma mu buji kubyerekeye abapfuye kujya mudaheranwa n'ishavu nk'abandi batagira icyo bizera nk'uko twemera ko Yezu yapfuye kandi yazutse ni nako abapfuye bamwizera Imana izabazura maze ikabashyira hamwe nawe dore icyo tubabwira giturutse ku ijambo rya Nyagasani twebwe abazima abazaba bakiriho ku munsi w'amaza Nyagasani ntabwo tuzabanziriza na gato abapfuye koko rero ku kimenyetso gitanzwe n'umumarayika mukuru mu ijwi riranguruye no ku mworomo w'impanda y'Imana Nyagasani ubwe azamanuka mu ijuru nuko abapfuye bizera Kristo babanze bazuke hanyuma twebwe abazima abazaba basigaye duhite twererezwa hamwe nabo mu bicu kugira ngo dusangane na Nyagasani mu kirere bityo tuzabane na Nyagasani iteka ryose muragere w'umuhumurizanya muri bene ayo magambo iryo ni ijambo ry'Imana Thank you.
tugabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu yongera kubwira abigishwa be ati, ntimugakuke umutima, nimwemere Imana nanjye munyemere. Mu nzu ya Data hari ibyicaro byinshi, iyo bitaba byo mba narabibabwiye. Ubu ngiye kwa Data kubategurira umwanya, nimara kugenda nkabategurira umwanya nzagaruka mbajyane hamwe nanjye, kugira ngo aho ndi namwe abariho muba. Aho ngiye murahazi, n'inzira yaho murayizi. Tomasi aramusubiza ati, nyagasani, tube tutazi aho ugiye, ukabona ko twamenye inzira dute? Yesu aramusubiza ati, nijye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ugera kuri Data atanyuzeho. Yaba mwarimu nzi na Data mwamumenya, cyakora kuva muramuzi kandi mwaramubonye. Filipo niko guhita amubwira ati, nyagasani, twereke so, ibyo biraba biduhagije. Yesu aramusubiza ati, Filipo we, n'iminsi yose tumaranye ukaba utanzi? Uwambonye aba yabonye na Data. Ushobora ute kuvuga ngo twereke so? Rwose ntimwemera ko ndi muri Data na Data akaba muri njye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo Data uhora muri njye niwe ukora imirimo ye. Nimwemere ko ndi muri Data na Data akaba muri njye? Byibuze nimwemezwe n'ibyo nkora. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, uyu munsi twahuriye hano muri uru rubanza kandi twahuriye nk'abantu bafite icyo bemera. Mbere na mbere, iki gikorwa ni igikorwa cy'ukwemera, igikorwa cy'ukwemera kugira ngo tugaragaze ko uyu muvandimwe wacu, uyu mwana wacu, twemera ko Imana imugirira impuhwe, imwakira mu bayo. Nibyo amasomo matagatifu yatwibukije. Pawulo yandikiye Abanyatesaloniki ati, ntidushaka ko muguma mu bujiji ku byerekeye abapfuye kugira ngo mudaheranwa n'ishavu. Ukwemera kutuvura ishavu, kudufasha kudaheranwa, kudufasha kurenga ibigaragara tukinjira mu bitagaragara. Ukwemera ni ikintu gikomeye, cyane cyane kiduha imbaraga. Ukwemera kugatuma dukomera muri byose aho turi hose, cyane cyane mu bihe nk'ibi ngibi, mu bihe bidatunganye. Pawulo avuga ati, abapfuye bizera Kristo bari mu biganza by'Imana. Ubuzima bwacu ntabwo tububonera gusa mu kadirishya gatoya k'iminsi tumara hano ku isi. Twese tuzi yuko umunsi umwe igihe cyacu kizagera. Iminsi yaba myinshi yaba mike, amaherezo izagera. Ubuzima bw'umuntu bwihishe mu Mana kuva kera, kuva imyaka myinshi tutazi, tudashobora no kubara. Imana yabwiye umuhanuzi Yeremiya iti, ntarakuremera mu nda ya nyoko nari nkuzi, nari narakugize umuhanuzi w'amahanga. Mbere y'uko uvuka nari nkuzi. Ibyo yabwiye umuhanuzi Yeremiya yabibwira buri wese,
iti mbere yuko ubaho mbere yuko uvuka nari inkunzi nari naraguteganirije kuba umuhanuzi w'amahanga nari naraguteganirije iki n'iki kuvuga rero yuko ubuzima bwacu mbere yuko tuza ku isi naho Imana yari ituzi no mu mwanya turi ku isi ndetse na nyuma yo kuva kuri iyi si ibyo duhore tubizirikana kandi twumve yuko ari ukuri kw'Imana nk'uko rero Pawulo adusaba kudahera mu bujiji ku byerekeye abapfuye na Yesu Kristo ubwe ubwo bujiji abuvanamo intumwa ze n'abamwumva bose ababwira ati ntimugakuke umutima mwemere Imana nanjye munyemere ati mu nzu ya data harimo ibyicaro byinshi ngiye kubategurira umwanya nimara kuwutegura nzagaruka mbajyane umuntu wese rero utuvuyemo afite ukwemera abafite umwanya we yateganirijwe mu ijuru mu batagatifu n'abamarayika iruhande rwa Yesu Kristo kubera ukwemera kwe ntabwo ari ukwemera kwe gusa ni ukwemera k'umuryango w'Imana kw'abavandimwe n'inshuti kenshi abantu bakunze gusaba Yesu Kristo bamusabira undi muntu naho yaba adafite ukwemera isengesho ryabo rikagira akamaro inzira rero yo kugera ku Mana ni iyihe Yesu ubwo aravuga ati nijye nzira n'ukuri n'ubugingo ntawe ugera kuri data atanyuzeho iryo naryo ni ihame tugomba kuzirikana kugera ku Mana data tunyuze kuri Yesu Kristo we rukundo we umubyeyi w'impuhwe n'imbabazi nigenzira n'ukuri n'ubugingo ntabwo ari ibintu bitatu bitandukanye kimwe kwacyo kindi kwacyo ahubwo biri kumwe n'inzira kandi inzira y'ukuri inzira y'ukuri igeza ku bugingo ubugingo buhoraho tumenyereho gutandukanya ubuzima bwa hano ku isi n'ubugingo buzahoraho iteka amasengesho rero yose tuvuga dusabira abapfuye byose agira akamaro biri mu kwemera duhamya mu isengesho ry'ukwemera kwacu turavuga tuti dutegereje izuka ry'abapfuye n'ubugingo bwo mu gihe kizaza ubwo bugingo dutegereje hari abazaba barabudutanzemo n'abazaza nyuma yacu bose tukazahurira hamwe mu bugingo bushya natwe rero bavandimwe iki gikorwa cyo guherekeza umuvandimwe wacu natwe kiduhesha ingabire kiduhesha imbaraga kiduhesha kumenya kwihangana kumenya gutura Imana ubuzima bwacu mu bice byabwo byose ari mu byiza ari no bitagenda neza byose tukabishyira mu maboko y'Imana yonyine izi byose kuri twe no ku bandi izi uburyo izatuyobora naho izatugeza n'igihe izashobora kutuyoborera dukomeze rero duhumurizanye maze uyu muvandimwe wacu dukomeze tumusabire tumuture Imana yo izi byose kandi ishobora byose twizeye neza rwose yuko isengesho ryacu ridashobora gupfa ubusa nyagasani Yesu nabane namwe duhaguruke rero twongere twamamaze ukwemera kwacu Amen.
mucyo twinginga no kwemera kugira ngo umuvandimwe wacu Olivier ubwo yari yarakiriye muri batisimu imbuto y'ubugingo bw'iteka nyagasani amuhe kuzabana iteka n'abatagatifu
kugira ngo igitambo cyanjye n'icyo cyanyu kinyure Imana Data ushobora byose. Nyagasani Mana yacu turakwinginze, akira n'ubwuzu w'amaturo tuguhereje dusabira umuyoboke wawe Olivier Wagumya, namara gusukurwa n'iki gitambo cy'Ukaristiya, umuhe kugira ubugingo budashira n'ihirwe ry'iteka mu ikuzo ryawe. Tubigusabye ku bwa Kristo umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Imitima yanyu niwugukirije ijuru. Abayoboke bawe ubugingo ntibabucuzwa, ahubwo bahinduka ukundi, maze ubuzima bwabo bwo kuri iyi si bwamara gushira bakimurirwa mu ngoro ihoraho yo mu ijuru. Nicyo gitumye twifatanya n'imitwe yose y'abamarayika ngo duhanikire icyarimwe igisingizo cy'izina ryawe, tuvuga ubudahwema tugira tuti: uko namaze kubigenza barangije kurya afata ingunguru, nanone arashimira nuko yihereza abigishwa be avuga ati: nimwakire maze muri umwe. Iyi ngiyi koko ni ingunguru y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi ridahoraho iteka, agiye kumererwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha. Ibi mujye mubikora by'urwibutso rwanjye.
iri ni yobera rikomeye ry'ukwemera munebe nyagasani ugiye twibuka urupfu n'inzuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkunguro mukiro tugushimira ko watumye tuberwa no gushengerera tukavuriza aya maturo kandi turakwinginga twiyoroheje ubutumwa bw'abasangiye umubiri n'amaraso bya kristo roho mutagatifu aduhuze twungubumwe nyagasani twibuke kiliziya yawe yongeye ku isi hose maze ibihe guhora inyamere mu rukundo hamwe na papa wacu francisco n'umwepisikopi wacu antoine karidinali kambanda n'abatoje umurimo wa ikari bose n'imbaga yabo igaruriye bose nyagasani wibukiye umuyoboke wawe olivier notuwagumya uhamagaye muri iyi minsi umuvana kuri iyi si maze ubwo yunze ubumwe n'umwana wawe mu rupfu rumeze nk'urwe umuri no kumushushanya mu izuka rye wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufite impuhwe maze ubakire mu rumuri rwo guturukaho turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya w'ubugingo bw'iteka hamwe na bikira mariya umubyeyi munini w'imana n'intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze ko ibintu byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusingize tukurata ku bwa yezu kirisitu umwana wawe bwawe mana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na kirisitu ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa roho mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka nk'uko twabibwirijwe n'umukiza akanabidutegeka kandi ubwe akabitwigisha atinyutse kuvuga tuti dawe uri mu ijuru turakwinginze uducize ibyago byose igihe turi mu bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere zidukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje amizero mahire no kuza k'umukiza wacu yezu kirisitu nyagasani yezu kirisitu urabwira intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahe amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite ku kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe uyihe amahoro kandi wibumbire mu bumwe wubaho ugategeka iteka ryose nimugire iteka amahoro ya nyagasani mu rukundo rwa kirisitu twifurizanya amahoro Thank you.
Oh my God.
Neza baje kubakomeza mwese komere bagumye Olivier abyinshi namuvugaho mukuru wanjye mbere yuko yitaba Imana twaravuganye iminota nka 30 yanganije ambwira amagambo meza nibuka ko yajyaga akunda kutubwira ngo umuntu ni mugari yakundaga ikintu cyitwa ukuri ubwo nabibyibagirwa urupfu rwa Olivier yatangiye kurwiyumvamo mu mwaka ushize ariko ntabwo twigeze tubimenya ndakomeza mama umwe wese uri hano
ndabashimira Imana ibahe umugisha. Olivier tumusabira iruhuko ridashira. Ndahamya nashidikanya yuko tuzongera tukabonana adutahiriza bariyo. Murakoze. Akira nyagasani umwana wawe waguye Olivier washatse ko wakwitaba ukamukura muri gisi umujyane wawe shingo y'ibyaha byacu byamubohesheje muheruko ridashira maze umuriro w'iteka rumurikire igihe cyo kuzuka azabona umwanya mu ikuzo ry'abatoni n'abatagatifu tugusabye kubwa Yesu Kristu umwami wacu Yesu Kristo yavuze ati nigezuka n'ubugingo unyemera naho yaba yarapfuye azabaho byongeye umuntu wese uriho akanyemera ntateze gupfa nimucyo rero turagize Imana umuvandimwe wacu Olivier turikiza twese tuti twumve nyagasani nyagasani wagiriye kumva ya Lazaro tuhanagura amarira yacu turabigusabye twumve nyagasani wowe wasubije abapfuye ubuzima dore umuvandimwe wacu ubugingo bw'iteka turabigusabye twumve nyagasani wowe wasezeranije ijuru igisambo cyagusabye imbabazi ku musaraba kugeza umuvandimwe wacu mu ijuru turabigusabye twumve nyagasani wuhagisha umuvandimwe wacu amazi y'abatisimu umugire w'ikimenyetso ubigirishije amavuta y'abatisimu mwakire mu bana bawe turabigusabye twumve nyagasani dusabe nyagasani tugusabye kwakira umuvandimwe wacu Olivier utabarutse ava kuri iyi si umuhe kubana nawe kandi no kubera ko intege nke z'abantu yaba yaragucumuyeho umutima wagiye ubugira ibambe ku bwa Yesu Kristu umwami wacu
ishuka ry'imibiri rizaduhuza twese mu mahoro. Olivier, abamarayika bakujyane mu ijuru, nugereye abaho Imana bakwakire, bakugeze mu rwa mutagatifu wa Yeruzalemu. Urugaga rw'abamarayika nirukwakire, maze ubone iruhuko ridashira hamwe na Lazaro wahoze ari umukene. Nyagasani Yezu nabane namwe. Ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyane amahoro ya Kristo. Nyuma y'indirimbo yo kurangiza ushobora gukomeza. Mabanya na nyina mukuri kwiza, nabonika ibinura bi.
ugira inyuma gatoya.
ntangiye kubasuhuza mwiriwe tukomeje kwihanganisha abantu bose kwihanganisha umubyeyi ndetse n'abavandimwe n'abandi mwese mwumva mufite guhungabana mu mitima nta mpamvu yo kwiheba twabonye ko hiheba batizera no mu kiliziya ndumva padiri niko yavuze ko imitima yiheba ari idafite kwizera imitima yacu rero ifite kwizera tugomba kwishima tugashima imana muri aya masaha yo guherekeza umwana wacu rero reka nsabe tante mama kombe atangirire n'isengesho atangize iki gikorwa cyo guherekeza umubiri w'umwana wacu umubiri usubire mu gitaka karibu kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina twongeye gushimira dawe Imana nziza twongeye gushimira kuko tugeze ahangaha amahoro twagusabye ku rugendo rwacu n'imihango yacu n'ibikorwa byacu nibigenda neza dukomeza kugushima turagushimira rero ahantu hose twanyuze turagushimira gahunda zose twabayemo byose byagenze neza izina ryawe nirihabwe icyubahiro tuguteye rero nanone gahunda zigiye kubera ahangaha icyo twakomeje guheza n'umwanzi Sekibi kandi wabyemeye wakoze n'ubu kandi ukomeze umuheze dutumiye mwuka wawe abari butuba hafi ibyo tugiye kuvugira aha ibyo tugiye gukora byose bibeho gusingiza izina ryawe bitugirire akamaro bigirire n'umuvandimwe wacu umwana wacu akamaro maze roho ye ubugingo bwe bwakirwe iteka byose tugisabye twigiriye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo nyagasani Yesu Kristo igihe umaze gatatu mumva watagatifuje imva z'abakwemera ni nayo mpamvu imva y'umuntu uri twibutsa ko tuzazuka girira impuhwe girira ubuntu bwawe umubeki wawe Olivier kurukana amahoro uhe n'umugisha yimva igiye kubika umubiri we kugera igihe uzamuzurira mu rumuri rw'iteka uzaduha kuzuka no kubaho iteka ryose amen rwawe hari umuriro irinda utazaho kwa mpu nintangiza urugendo nzaririmba ninjye mu ijoro nzanezerwa
nabuza kumarugo umbe umuhamya ndeheshe muhano yerwa kuko nzatwa Yeruzalemu nshya Ntabwo nikanga ibirura biraza kabihinda Nimuyoye kandi muhora mu biganza Dusabe batante bahankure bose bazi n'abana bakeya muzi Imana ishora byose yashatse kwihamagarira umuvandimwe wacu tugiye kubika umubiri we mu gitaka kugira ngo asubire aho waturutse kandi kubera ko Kristo yazutse ari uwa mbere mu bapfuye akaba ari nawe uzaha umubiri wacu gusa nawe wazutse muze dutakambira umuvandimwe wacu kuri Nyagasani kugira ngo azamuzure ku munsi w'imperuka amushyire mu batagatifu mu bwami bwe Nyagasani umuyoboko ridashira maze urumuri rwawe rumurikire iteka arukire mu mahoro amina Nyagasani umuyoboko ridashira maze urumuri rw'iteka rumurikire ntaruhukire mu mahoro amina Nyagasani umuyoboko ridashira maze urumuri rw'iteka rumurikire aruhukire mu mahoro amina ndasaba umubyeyi wa nyakwigendera ko yaza agashyira amazi y'umugisha ndetse na parewe nimba ari hano hafi nawe aze atere amazi y'umugisha abandi bavandimwe bose batere amazi umugisha
Ta ta ha Jeruzalemu
Murakoze abakozi b'Imana kudufasha mu muhango wo guherekeza umubiri w'umwana wacu, kuko roho yewe yo yagiye kera iri mu mahoro adashira. Rero Imana ibahe umugisha, turi kwihutisha amasaha yagiye, tugiye gusoma imiryango ize dukomeze igikorwa cyiza cyo guherekeza umubiri w'umwana wacu dushyira indabo ku mva. Rero ndagenda nsoma mu muryango, ndetse n'abaherekeje uwo muryango bazane babahereza ururabo bashyire kumva. Dutangiriye ku muryango, reka duhere kuri mama w'umwana, mama Aline. Reka dusabe mama Aline n'abana baze badushyirire ururabo kumva.
mutima wanjye uragurumana. Ni wowe warwanye. Urakoze umuryango wa Rwanyabugigira, ukigezeho umuryango wa Ngoga nawo wihuse maze bashyire mu kora. Umuryango wa Runiga Muhinza na Ruhetesha nabo bitegure bahite bakurikira bigire hafi ku buryo nawe bahita bashyira ururabo. Abashinzwe indabo batwihutishiriza ururabo. Umuryango wa Runiga Muhinza na Ruhetesha. Umuryango wa Bahati nawo uba witegura uze gushyiraho ururabo. Umuryango wa Bahati, umuryango wa Jazz nawo witegure wa Jazz. Umuryango wa Kaburami nawo witegura ubanguke. Umuryango wa Kazima nawe ube hafi. Umuryango mugari wa Kizima nabo baze bashyireho ururabo. Umuryango wa Majyambere Assinapol nawo witegura umuryango wa Gasasira. Umuryango wa Gasasira.
umuryango wa Gasasira bihuse. Umuryango wa Dusingize nawo witegura. Abakorana na mama Marine, abakorana na mama Marine nabo bazi gushyiraho ururabo. Inshuti z'abavandimwe ba Olivier n'abavandimwe ba Olivier ubwo bariyizi. Umuryango wa Rwakayigamba nawe uzishyireho ururabo. Famiye ku bw'Imana Yosefu nayo izishyireho ururabo. Groupe Charismatique abo baze bashyireho ururabo. Groupe Charismatique. Famille Mama Gakecuru. Nayo yitegure. Abanyeshuri ba East Africa University nabo biganaga na Olivier bitegure bazana ururabo. Ndetse na administration ya East Africa University aho yigaga nabo turabakira mushyireho ururabo. Famiye Ngabo Nziza nabo baza nyuma y'abanyeshuri. Nyuma yaho turakira famiye ya Dr. nabo baze bashyireho ururabo.
famille d'Orver. Famille kubw'Imana Yosefu nabo bitegura baze bashyireho ururabo. Famille Mama Robin nabo muze mushyireho ururabo. Abandi baba bifitiye indabo zabo bazanye batandikishije hano, twaba umwanya namwe nimuze mushyireho indabo zanyu. Imana ishimwe kuri iki gikorwa kirangiye cyo guhishya indabo zo guherekeza umwana wacu, tumugaragariza imitima ituje kandi ishima. Ni umunsi we w'ibyishimo kuko ni umunsi we wa nyuma ku isi wo guherekeza umubiri we. Rero reka dushyire agahinda, reka dushyire intimba, twumve dukomeye. Nkomeje kubihanganisha rero inshuti n'abavandimwe, mukomere. Tugeze mu mwanya mwiza rero, tugiye guhamagara uhagarariye umuryango, umukuru w'umuryango aze atugezeho ijambo ry'uyu munsi. Karibu. Mu izina ry'umuryango mugari wa Rubambana, nagira ngo kubera gucunguza uburyo umwete igikorwa cyaha twagisoza, hanyuma ijambo nyamukuru tukarivugiraho dukaraba. Murakoze. Murakoze cyane. Kasabe noneho badufashije kuyobora umuhango, baze badusozereze n'isengesho. Aho gukarabira mwiriwe na none, aho gukarabira turakomeza uno muhanda, niyo sare ya nyuma, niyo duhingukiraho ya mbere hano kuri uno muhanda umuntu arimo gusubira I Remera. Murakoze. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Turagusingiza Dembe z'ijuru n'isi, turagusingiza kuko waduhaye ubuzima kugira ngo ubugenge ndetse kuri nosi akari utuyoboye. Ineza yawe uhora utukindikije ko bwije n'uko bukeye, nituma tugusingiza kwa ko duhumeka umwuka waduhaye, kandi umwuka waduhaye akarutubera isoko y'ubuzima. Bera buri muntu wese uri hano icyitegererezo kugira ngo agenda hose ahume ku mwuka wawe, kandi byakora byose biri mu biganza byawe. Bize Bikira Mariya, wabanye natwe, wabanye n'umwana wawe kuri nosi, ndetse no gihe akuviriye mu maboko akabambwa ku musaraba ndetse akazucya kudukiza, icyo gihe cyose wari kumwe nawe. Emerubane natwe rero mu buzima bwose tukiri kuri iyi si, tugiye igihe cyose twumva yuko dushagawe nawe.
utwumve mubyeyi. Oho yangira singiza nyagasani, n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yitegereje ubukene bw'umuja we. Dore kuva ubu ngubu amasekuruza yose Thank you.
Yo.
Murakoze kugira ngo dusoze neza igikorwa twatangiye cyo guherekeza umwana wacu nkuko mubibonye igikorwa dushoje ntabwo cyari cyoroshye ariko twese twakomeye kuko Uwiteka yadukomeje Imana ni ihumure ryacu n'imbaraga zacu niyo mpamvu imitima yacu idahungabana nk'abihebye ntabwo twihebye Umwanya rero w'umunezero ni umwanya wo kwishima kuko Uwiteka yakoze icyo agomba gukora mu gihe cye. Rero umwanya tugezemo nk'uko umukuru w'umuryango yabivuze yavuze ko ijambo ari bubwira ijambo yatugendeye. Karibu murakoze. Arakoze umuhuza w'amagambo mu byukuri abivuze neza kandi agira ati dushimire iki gikorwa muryango mugari rero mfura
bavandimwe b'impande zombi cyangwa ukoreshatu hari aho uyu mwana wacu avuka ku bamubyara ba se hari aho avuka ku muryango wa nyina hari n'inshuti z'imiryango yombi mu by'ukuri turabashimiye cyane ubwitange umurava mwatugaragarije kuva umwana yava mu mubiri cyakora by'umwihariko umuryango wacu mugari ukaba ubashimira cyane cyane ubundi gushimira bigira inyuguti nke ariko zakabaye nyinshi rero uyu muryango mureba tumaranye ibyago muri aya mezi akurikirana dupfusha abana bato dupfushije abana bane kugeza uyu munsi dufite inshuti n'abavandimwe badutabara dushimira cyane aho mukura imbaraga muduha umurava mubifitemo nta kindi rero twarenzaho imana y'ijuru n'izaba izabihembera tukaba rero mu izina ry'umuryango mugari nubwo ndi hano mvuga nk'umukuru w'umuryango ariko mfite abadata bacu ariko nigihe washoboye guhura umwanya kuko data wacu umwe afite imbaraga nke ariko aransubiriza rero bavandimwe kuri uyu mugoroba igikorwa twatangiye mu gitondo mwakoze imana ibahe umugisha nkababa nyakubaha muhakwa urakoze cyane nsanzwe mu muryango wacu iyo twashingiwe twashingiye se niwe duha ijambo kugira ngo akagira inshuti abavandimwe b'inshuti nibyo by'ibi twabonye twabona umuntu wanjye rwa Nyabugegera Celestine imana yashatse kugira ngo uriya mwana wacu amagare yari amaze no kubivuga muri aya mezi maze gupfusha mu muryango abana batoya kabisa bageze muri bane bitewe n'abakuru banjye bitabye ariko bitewe imana bifite inzira nyinshi nka mukuru wanjye sekuru w'uyu mwana tuvuye guherekeza birababaje kuko none se twagenze dute icyo gituma tujya tuvuga tuti ntawe ushobora kwibagirwa ibyamubayeho yishwe na jenoside yishwe n'abasirikare ba leta yabagaho ariko njye mureba ahangaha nakoze n'ubu ndacyari muri iyi leta dukoreramo izi z'igisirikare cyayo z'igisirikare cya polisi kumbwe ngo umupolisi yarashe umwana wanjye narabyumvise ndiyumvira nti aha niciwe n'uwo narwanaga nawe yise sekuru none twari turi kumwe turwana turwanya umuntu watugiriraga nabi nawe yishe umwana wanjye nagenjeje nde byashimishije abantu bagiye gusenga kuko imana niyo nkuru
imana turayemera imana turayishimira ariko ntabwo itezuka ntiwavuga ngo imana se yarananiwe igira iti wakoze biriya azwi n'imana wakoze biriya imana ntizizamucira urubanza reka ndekere aho ngaho niko bisanzwe umuntu agira amagambo akashaka uko yayavuga byagera bikamunanira ariko ikintu mbasabye kandi muzakomeza simbasabira gupfa simbasabira gupfusha muzakomeza uru rukundo bana ba data bana banjye uru rukundo ni rwiza cyane ufata umuntu mugenzi wawe mu mugongo ni ikintu gikwiye gushimwa si igitangaza ni umuco mwiza wa kinyarwanda ariko mu muryango wacu mugari nk'uko uriya muhungu wanjye yabibabwiye turabashimiye cyane imana igumye ibahe umugisha mubeho mugire amahoro kandi sinavuga ngo tuzabishyura hoya biragatsinda simbifuriza gupfusha mubane n'imana muramukeho neza amaze igihe yitabye imana nk'uko muhakwa yabivuze tumushinguye hashize iminsi irindwi y'icyumweru bigaragara yuko n'abasize nabo barananiwe n'ababafashe mu mugongo murananiwe rero twumvikane mugerageze kugenda mu ruhuke gatoya ntitubirukanye iwacu ntitubabuza kuza kutureba uzabona akanya ajye anyaruka aze kureba abo yasize muhane imana murakoze murakarama arakoze umubyeyi rero nk'uko twa kuva ejo nimugoroba mu gitaramo cyo gusezera umwana twakomeje gusenga tubwira imana ngo izabane natwe turashimira imana rero kuri gahunda yose uko yagenze imana yumvishe ubusabe bwacu yabanye natwe turayishimiye rero reka dusabe mama makombe yakomeje kutuba imbere mu masengesho n'ubundi aze abasabira umugisha ababanye n'umuryango bose imana imuha umugisha Yesu Kristo akuzwe nuko inange nunze mu by'umuvandimwe nange ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha nk'uko twatangiye dusaba Imana ngo itube hafi turengere dukomeze nidusoze turongera dushime yabikoze ni impamvu nziza rero gushima izina Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina twongeye gushimira dawe imana nziza twongeye gushimira kuko uri imana ihoraho kandi yahozeho uri imana idukunda yadukunze kandi izakomeza kudukunda uyu ni umwanya mwiza wo kongera kugushima no kugusingiza kuko watugiriye neza kuva mu ntangiriro z'uyu muhango kugeza kuri uyu musozo twagusabye ngo uduhe umwuka wawe icyo twanze ni roho mbi wabikoze kuko wamwamaganye izina ryawe nirihabwe icyubahiro twongerere kugutura
uyu mwana by'umwihariko nk'uko twakomeje kumusabira mu ntangiriro kugeza muri uyu munsi ndetse no mu bihe bizakomeza ukomeze kubana nawe mu izina ryawe kongera gutura umubyeyi we abavandimwe be inshuti ze twese mu izina ryawe dukomeze ukomeze kubana natwe muri ibi bihe bikomeye uturinde kugoma kwinganyira no kwiheba ahubwo dukomeresha umwuka wawe maze twishimire yuko uri Imana yacu dukunda kandi byimazeyo tujye gushingura ibirenge byacu ngenda abasubira mu ngo zawe ujyane nabo kandi ubahe umugisha udasesuye ubakomeze urukundo kuko urukundo abarugira ari bo bazakubona ubwiza bwawe ni ukuri buri wese agere mu rugo rwe amahoro umurinde igisitaza icyo ari cyo cyose tuzongeye duhurire mu ngo zacu twishimira ko twarinzwe nawe urakoze kuko ubyumvise kandi dushimira ko uhora utwumva bitari bya none ntabwo by'iteka ryose nibaho Imana Data nk'uko bisanzwe iteka nibaho n'ubu n'iteka ryose bikiramira utabara abakristo umwamikazi uduha amahoro dawe uri mu ijuru ingoma yawe niyogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru fungura ridutungura iduhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe nyagasani iteka ryose izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Shine on,